Iki cyapa, you see, iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira. Urumva ni icyapa kitwereka aho abanyamaguru bambukira mu muhanda. Ako kantu gashyire mu mutwe, ni icyapa kitwereka aho abanyamaguru bambukira mu muhanda. Hanyuma rero ngira ngo ku bantu mwese aho muri hirya no hino mukoresha imihanda, iri ko mugomba kwitondera iki cyapa, kuko ni icyapa kiguhereza uburenganzira mu muhanda aho ugomba kwambukira. Reka mwigire hino mbereke gato. Money on the street kuri mu Niko sha. Vite ko nkurura man, vite man ko nkurura man. Banza uri Oya, genda, banza. Urimo urambaza kimwe, urambaza kwambuka Ariko se umuhanda wowe gute, ndimo man? Ndakugira inama, reba uri kwambuka mu muhanda Gute kandi hagati. Man, uranshinzwe? Ni gute witora Ni wowe ukambukira untegeka mu aho muhanda nambukira, hagati? man. Banza ariko ucisha make wumve. Ngaho banza. Kumva Ndabona nibyo byiza, nshirisha kumva. ntari. Abajene Okay, ngaho mbwira. bamubwira abamujene kumva Yego. nibyo bya mbere, nibyo biguhesha ubuzima bwiza. Urabona nk'ahangaha uri kwambukira mu muhanda hagati, Nsobanurire. Icyago cyagusatira giturutse ahantu aho ariho hose kandi waba urenganye. Ni None byiza ko umva nkubwire, umva nkubwire, tega amatwi, ni byiza ko wakegera imbere gato. Urabona ko hari zebra Ndahabona hariya. Hari zebra crossing kandi urasobanutse, uri umujene usobanutse. Ndabyumva. Kwegera imbere gatoya ukambuka. Burangiye numvaga hari hariho imodoka zihagarara aho. Oya, urumva hariya ufite uburenganzira bwo kwambuka warebye ikinyabiziga aho kiri guturuka, Ndabyumva. ukambuka witonze kandi wihuse. Ubwo numvaga yuko naho hose wahambukira wabona mu muhanda Oya, aho hose. Wewe cino nzira nanjye narindi kuzamo, nanjye nambukiye hariya hepfo kuri zebra crossing. Urakoze cyane, Genda papa. uhambuke amahoro kandi Urakoze ugere cyane amahoro. rwose, asante kabisa. Sawa. Abantu b'iyi minsi babaye bate wana? Umuntu aragendera mu muhanda, ntashaka kureba ibimenyetso, ntashaka kugendera ku mategeko agenga umuhanda, ni ukwambuka, ni ukugenda uko abonye. Kandi buriya nyamara Ariko man, ubona nigeze kare uriya mugabo aranyigishije, siko hano bari kuzahangongera man. Siko ari ubwa mbere, ibaze ko ari ubwa mbere ngiye kwambukira muri zebra cross. Kaze nambuke ndebe nanjye batazahangongera da. Sha, uriya mugabo nta kintu atankoreye rwose, arankoreye, nta n'umunsi n'uyu n'umwe nzegera nongera gukora ikosa ryo kwambukira aha hantu. N'aha boro hararenze kabisa, ni sécurité, ni safe. Aha niho abanyamaguru bambukira mu muhanda. Noneho muze mbereke ya zebra crossing, noneho ahantu iri bya nyabyo. Dore ngiyi ahandi twavuye ku cyapa, noneho aha ngaha niho ugomba kwambukira neza, uri fresh sare. Ariko muraza kwikanga, muragira ngo ni nk'iya New York, twe twamaze kugera kure cyane ndani. Aha ngaha fata agakamera, fata kano gafocus hano bereke. Hano ni mu muhanda unyuramo amagare gusa. Urabona ukuntu Bugesera, ni ukuvuga ngo aha ngaha njye najyamo nkanyonga isi. Ni umuhanda, ni akayira k'amagare.